Urafungiye muri gereza ngo ngiye kuneka no muri gereza. Use muri gereza ushaka kuboneka iki? Ko bafunze bari mu gipango kimwe. Nta kintu bakora. No kujya gufata ibiryo ku irembo mba mwambaye amapingu. None se ubaneka ngo batazahirika igihugu barinzwe n'imbunda bari mu gipango kimwe. Bagirika gute se? Ariko mbese ubyumve muri gereza ni nko ufata amasahani ukayashyira mu kabati. Niko ubushize nakubwiye. Nasi ubwo ayo masari ubongera kandi ka kabati warangiza ukagafunga inyuma yako ugashyiraho abantu barinda n'imbunda uhemba neza ubusa uyu muntu uri mu kabati ubu kimuneka iki Ndabasuhuje nanone mwese mukurikiye Kwezi TV muri mu Rwanda mu bice by'igihugu bitandukanye n'abari mu mahanga mu migabane ndetse n'ibihugu bitandukanye. Iki ngiki ni ikindi gice cy'ikiganiro twagiranye na Robert Mugabe. Muri iki gice cy'ikiganiro cyo yasobanuye ibyo abamushinja yuko yagiye muri gereza ya Nyarugenge adafunzwe nyabyo ahubwo ngo yaragiye kuneka. Arasobanura ibijyanye n'uburyo abantu bibeshya kuri aka kazi ko kuneka. Ahavuga yuko bagakwiye gusobanukirwa yuko umuntu uneko ari umuntu ubufatika ku buryo muri gereza ntacyo leta ibona ko yajya gushoramo imari kugira ngo ujye kuneka abantu batabasha no gusohoka badafite ubwisanzure. Mukurikire iki gice cy'ikiganiro twagiranye na Robert Mugabe. Jyewe icyo nshinzwe ni political analysis and criticizing everybody. I'm a political critic. I criticize everybody. With the politics. Ngirango nayo mpamvu iyo dukoze ikiganiro niba atakwise ikigara ashobora kwita maneko. Banyita ibyo bashaka numvise na nterahamwe ivuga ngo. Ko nafungiye muri gereza ngo ngiye kuneka no muri gereza. Use muri gereza ushaka kuboneka iki? Ko bafunze bari mu gipango kimwe. Nta kintu bakora. No kujya gufata ibiryo ku irembo mba mwambaye amapingu. None se ubaneka ngo batazahirika igihugu barinzwe n'imbunda bari mu gipango kimwe bagirika gute se? Ariko she's crazy. Hari abantu batazi n'akamaro ka intelligence n'ukuntu intelligence ikora. Ibintu byose bamajije abantu ngo barabaneka batanabaneka. Ariko uzi ubutasi ukuntu buhenda. Do you know how much money it takes? Uzi kohereza indasi kugira ngo ineke wowe uza amafaranga bisaba. That's a lot of money. Ugasanga umuntu ni kadavere araho arirwa avuga ngo baramuneka ngo baramukurikirana. Kadavere wirirwa mu nsoga senda yikubita hariya. Kadavere. Do you get to my point? Ariko abantu bose baraneka, barangendaho, baranyumviriza kuri telefone. Ese ubu leta arabwe twumva? Ese nawe yabo ikumva so what? Ubu se leta yabona resource zo kugenda kuri miliyoni 16 z'abanyarwanda. Izo resource ariko urumva ayo mafaranga akubanza. Abantu benshi nuko batazi. Basi bananirwa politike, bakananirwa n'igisirikare, bakananirwa no gukoresha inyurabwenge. Hari umuntu ubura byose. Reka turekera. Katurekera ibirezi ibingibi tuzagaruka ikindi gihe. Gusa abantu benshi ni ijiji. Abantu benshi ubona hano. Ijiji. Yabonereza itabonetse ngo ngo baranyumvise. Ese nk'iyo kuko njye numva abantu benshi bavuga ngo yagiye muri gereza kuneka. Hari n'abagororwa bagira icyo kintu cyo kwihanga ko umuntu barimo yaraje kuneka. Ako wa. Cyangwa abayihanganira ni kubona igikombe cy'imvungure. Umuntu uri muri gereza mu bibazo afite ni ukunekwa. Ubundi se n'uburi mu maboko ya leta si kugaburira se ngira ngo nageze zo zifite abayo yego ariko abayo icyo waba bakora ni ugukurikirana kugira ngo ibindi byaha bikorerwa muri gereza kuko umufungwa ashobora gukubita mugenzi we no kumenya abagemurira uriya muntu bataza kwinjizamo ataza kuva kwinjizamo igisasu cyangwa kwinjizamo urumogi cyangwa kwinjizamo ibindi bintu bitari byo. Ubu si imfungwa buzineka iki?
ariko sa makuru nyine ntabwo yageraga muri gereza kuko nzi ko byavuga merezi yo telecommande nkwereke iyo kugira ngo ufungwe leta iragufata ikakwambika amapingu ikakujyana mu rukiko ikagukatira urugukwiye bakakujyana muri gereza mbese ubyumve muri gereza ni nk'uko ufata amasano ukayashyira mu kabati niko ubushize nakubwiye nase ubwayo ayo masano ubongera kandi ka kabati warenze ukagafunga inyuma yako ugashyiraho abantu barinda n'imbunda uhemba neza ubuse uyu muntu uri mu kabati ubukimuneka iki muri gereza uburengeke bari mu kabati n'inkoko ubushyira hamwe kwaba kuba kungana gute nk'ahantu babuze bakora iki se ndavuga ugushyira kuko nta nubwo mba muhuje ndavuga ugushyira hamwe mu bijyanye n'ubuzima naho bashyira hamwe gukora iki kuko bafite ibibazo bitandukanye kandi gereza bamwe babinjira abandi basohoka harimo abarangiza ibihano hari abarekurwa n'inkiko hari abagerwa bere hari abinjira muri Libya yazanye hari abo butabera bwa katiye 30 juru hariho mbese biba ari ubujya n'uruza biragoye yuko abantu bangara kuri bahuza interest cyokora bakoze ishyano interest bahuza niyo gutoroka nabwo barengera ubuzima bwabo kugira ngo babone ya freedom ahantu bihuriye na leta no kuyihereka urizo babareka iki urafata umuntu uri kuri burundu umuneke y'iki se tuvugira rero ko umunetse uramureka ko ashaka gukuraho ubutegetsi ari muri gereza katiye burundu ashaka kuneka ko wenda ko afite wa mugambi wo gutoroka agatorokera hese se ntibajya batoroka inyuma hariho nibona yatorotse n'ikibona umwe ubuse watorotse wari ako leta mujye muyitinya ako nurese mbwira umuntu uri muri gereza ubumuneka iki kugira ngo atabe iki ariko abantu benshi bahoze mu cyangwa bafite ukuntu bakoranye n'ubutegetsi cyangwa abantu benshi basobanura ngo kanaka ngo ashaka kuba yaragiye muri gereza agiye kuneka ngo ntabwo ibyaha ari byo ngo burangare kuri gufata amakuru muri gereza icyo kintu kuki gikunda kuvugwa cyane impamvu bavuga kuneka ni ikintu bavuga muri gereza cyo kuvuga ngo mbese uyu ngo ari harinyuriza aho yigendera gusa kuko ntabwo ari siriyase ntabwo baje kumufunga kuko ubu iyo ukiri kuri taransijuru ubushoboka yuko bakugira umwe rugataha cyangwa bakumva urukiko rwawe zumva ukwezi guta ubusabe bwawe ukaburana ufunguye robereka wenda ingingo yo kuneka muri gereza n'abandi bazabyo oya ibyo ntabwo bishoboka ntabwo waneka muri gereza kuko ntabwo nawe ubwawe wafashe amasaro ukayashyira mu kabati ugafunga urufunguzo ukarushyira ku mufuka ntabwo waza kuza kuyareba ngo amasaro arateye umuntu ufunze ntakira abatekereza aba afite ikibazo cyo kuzava muri uwo munyururu nicyo kibazo cyonyine aba afite no kureba ukuntu arya kugira ngo mu gitondo aramuke icyo nicyo aba atekereza noneho yagereza yacu aho abaga arimwo n'ibiboko reka abantu bamere kuri abandi bose bavuze ko Robert Mugabe yagiye muri gereza kuneka baduhe mu bitekerezo batubwire niba bashaka babivuga ariko batubwire bati umuntu ashaka kujya kuneka muri gereza aneka uyu amuneka baduhe wasanga n'ufite ubuhamya badusobanurira ko bamunetse se aze ku butaka akuze ko ari we nyiri televiziyo babwire bavuga ibyo bashaka ntabwo uburenganzira ariko ubwisanzure ntubukunda se ndabukunda ariko ubwo ngubwo ni ubwisanzure mu busa kubabwira ngo muri gereza barane kuguze waneka iki muri gereza niba mubuze ngo baduhe ibitekerezo niyo mpamvu abo usaba ibitekerezo akenshi n'amakuru bafite mu kuneka ni iki bikorwa bite ku yihe mpamvu inasi zikora zite abantu benshi basakuza ko banekwa nta nubwo babizi ko banekwa kuko umenye kunekwa umaneka aba yishe akazi durasana niyo mpamvu idiyamini yavuze abantu birirwa bavuga ngo baranekwa that's speculation
nicyo bakihora mu bantu urugwika nuko iteza urugwike kwa mu bantu dakindi muri gereza na muntu wajya kunekayo ushaza nuko haneka uyenda nuko yaga badakora ibindi byaha byo gutoroka niyo mpamvu RSS ariyo yaneka no wafata umuntu ufite liberitanza akajya gufungwa muri gereza amageragere kurya imvugure ngo araneka abantu barangwa birwa bizengurukaho bajya muri toilette imwe bihagirira ahantu hamwe bababajwe nuko n'ahandi barongorana mu kibuno there is no sense it's stupid utazi ubutasi uko bukora niwe wabivuga ariko ubutasi inasijya ahantu hari threat nta threat yaba muri gereza n'abari hanze baba bari controlled ubwo zo ukabona imiti urakoze cyane kunyakira Robert reka ngushimire ku mwanya waduhaye ndetse n'ibitekerezo bitandukanye wagiye udusangiza reka nshimire kandi buri wese afashe umwanya kugira ngo akurikire iki kiganiro ndabwira ngo ibitekerezo byanyu ku biganiro dutegura dutambutsa ni umusanzu ukomeye kandi mujye mana ducari inshinga Robert ariko gutukana we Robert yaravuga ngo nta kibazo ariko nge prefera ko watanga igitekerezo ukumvikanisha uko wumva ibintu bitabaye ngombwa ko yibasira kutukana ko uzana amagambo y'amacakubiri n'ibindi byaba byiza utanze igitekerezo kigamije kubaka societe kigamije kubaka u Rwanda kigamije ariko abantu benshi bararakaye bafite ibintu byabarakaje byinshi nazi cyo bareka batukane baruhuke sha rwose mwitukanire munanuke munaruhuke niba ari byo bibaha amahoro God bless.